Ndi kwibaza ahantu ndi buhure, ubu byancanze. No, no, no. Mushiki wanjye yarananiye, mwoza ibyombo ahari. Niyo mbona naravutse na njyenyine, niba nakibyaye ese wambwira ko aba yagiye mwoza ibyombo ahari? Sha, ubu buzima nabwo rwose ndabona ari hatari. Kumpamagara, bro? Hano mumaze gato. Nabyukirije iki gitondo ni ibiki waraye? Ese sister, usigaye unywa n'itabi noneho? Mva burosike, ndagaswe ese urumva ari ibintu bikaze? Ko wananiranye, nanjye nari ndi gupanga ukuntu nakwigomeka. Reba, nsigaye noza ibyombo, ndi umuntu w'umugabo, nsigaye nywa n'itabi bigeze aha ngaha. Man, ibi ntabwo ari Si ubwo ibintu nk'iyo bikaze, undebye bro. nka musaza wawe, ukabona noza ibyombo, wowe Ariko se ukaramukira ubundi ku matabi, umva wowe burosike, wumva ibyo ari we iby'umwana w'Umunyarwanda? Bwira Bienamere bashaka umukozi wawe. Ese twe turi abakozi bawe? Ahubwo nawe shyira abanza wumve. Oya, ntabwo njya, ntabwo nanywa itabi. Reka Ibintu ndagaswe. ukora njye Simara ntabwo stress nabikora. se burosike, umva burosike, ndagaswe. Oya, nawe rwose ntazi ko wigize ikirara burundu burundu, wabaye ikirara. Ahubwo mu kanya hari na shonje hakurya mu bebe, ndaza nasinze. Ko nababajwe no kuba warabaye mushiki wanjye, nababajwe no kuba warabaye Urabyicuza mushiki wawe nkawe? Ndabyicuza cyane. Gengo Mushiki wanjye ngiyi akanywa koko. itabi. Oya rwose. Gengo baby. Oya. Ibyo bintu ntabwo ari byo, ntabwo bibereye Umunyarwanda, umwari w'Umunyarwanda kabisa. Kandi ujya wumva ibyo mubwira, ariko nanjye Ahubwo ndi kumva uri kunkora mu bwonko ko mba nanaguhubutse. No, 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 no. Cara hano bantu, cara hano mubwire bro, cara hano mubwire. Nanjye ubu ngubu ngiye kwigomeka. Cara nyine hano kuko mubwire. Ibintu byo mu rugo nta ibyombo, nta ibyombo, waba warananiranye n'umukobwa, ngiye nkazajya nirirwa munoza ibyombo ndi n'umuhungu. Ntabwo ari Ahubwo uzi n'ikindi se? Dore nasigara ukuyibona se? Nayibonye. Yaturutse mu Bushinwa. Akase bakita? Bayita shisha. Shisha? Niyo mu Bushinwa buri ngendo irenze bebe. Yego. Mbese sister, mva nkubaze, nanjye rero ndashaka, hari igitekerezo nungutse, ndashaka ko unyigisha uburara, uri kumva? Ubundi iwacu tukahava burundu, tukaba ibirara, tukajya tuza tuje kwirira gusa, uri kumva? Kuko nanjye bazashaka ahubwo. umukozi. Fata ku ifari, bro. Ahubwo zana hano. Ubundi reka. Mwana bro, ndebera ndikasuku wallahi. Ifari yanjye urayipise wani. Umva ariko. Mwana, ibyo bintu uri gukora se ni ibiki? Se nyine mba Fari yanjye wana. Mba nkakugiriye kugira ngo nyine uze kongera ukanywe, kubera nzi ko nta hantu ukura amafaranga. Ahantu uzi ko nkura amafaranga? Ubona fime nk'izi ngizi nzigura angahe bro? Reba nk'ipantaro wana, reba icyanga. Ako sister, uzi ko ari byo? Ndebe, nanjye nyine ndashaka ko nk'ibi ngibi nanjye bigomba Uzajya kongeraho, wirirwa mu uri makabutura kumva? wana. Ndashaka ibi bintu, reba. Ibishanete Ugize ngo iki? Wallahi, ndebe ndandagasuye. Naho reba utwara warasize, reka sinakubwira. Aya ni amafaranga. Nyine nanjye nibyo nakubwiraga, ntabwo uri kumbwira icyo nashakaga kukubwira. Nyine nshaka ko unyigisha uburara. Ese ubona nzabasha kurara mu ntuza? Urarinda urara mu ngange se ntufite iwanyu wo mu bacomoke wantu uri ubufuri, uryama ubyuka wongera ucabye, si ibintu bikaze sho. Ese uba ubona nzabishobora? Bisaba iki se? Ese ubundi kugira ngo umuntu abe ikirara, ubundi biba byagenze gute? Ahubwo uzi ikintu ugiye kugukorera? Mfite abaniga banje imana, baba bari sérieux, ariko nuza n'ubugoryi dore gutya, wowe barahita bakwinjiza muri game neza. Gengo, ugiye kwinjira mu gakino k'abagengo. Ya. Oya se, nose ko numvise ngo baterana n'ibyuma, ubwo njye nzabasha gutera icyuma? Ibyo Sha, se sister, njye wabyumvise? rwose ntabwo nakwica, njye ntabwo nakwica. Ndabizi ko bari abantu baterana n'ibyuma rwose, reka reka reka. Bwaba nari Bari umuntu abantu. twateye icyuma. Hari abo nsanga mu maso harakoshotse. Banza nasura wumve. Agatsiko kanjye n'abahungu banjye batwita abagengo. Ubwo rero wowe nuza n'ubugoryi ni gutya, nzita kuri bro wanjye. Cyo wacyumvise se? Nacyumvise. Sawa Nyine rero. nanjye nibyo nakubwiraga se, ibyo bintu njye mba numva nazabishobora. Guterana ibyuma kugira ute? Oya, Bwaba nta rwose. umuntu twateye icyuma se? Ah, hari abo njya mbona baba barabiteye ariko. Bajya bakubwira ko baturutse mu gatsiko k'abagango se? Oya, ibyo byo ntabwo mbizi. Wowe rero rekera ngo ikindi ushaka ni igiki se? Wenda kwinjiza muri game, si icyo ushaka? Icyo nshaka. Ahubwo Urahita umuza n'abaji bawe. Ya, ahubwo viye na meri bagire bazana umukozi wanjye se, twabiva muri urabyuka woza ibyombo bisibiye. Rero sister, urabona ntabwo twagendeye iki cyombo cy'abandi tugize. Imvura burandagazwi, agatsiko kacu n'abahungu bacu ntabwo ari uko duteye wantu. Ibi byose ni amafaranga, bro. None se Ahubwo ndagenda kagenda nata muri nkubutse ibyombo ahubwo uzi by'abasaza. N'ikindi baye nkubutse wantu. Oya se. Ubwo nanjye rero ndabyihorera, reka tujye. Kugeza ubu ngubu rero nanjye ntabyo nyishyize mu nzu kuko ntabwo wanziga, kuko umwanzuro nawufashe nanjye ngomba kubikirara. Ahubwo ducomoke sister, muri si biriya bintu byabo. Biriya bintu ubona tuzabishobora? Njye rwose ubu ndi kwibaza ahantu ndi buhuye, ubu byancanze. Imvuraga ngo ndagazwe, gabanya amagambo use tugende.